Nitwa Nzindutse Sipiriyani, abenshi mwaramenye, ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi. Sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo. Kurikira iki gice. Utimirwa ziri umuhigo intwari zimaze kubona umugabo rwa mugabo w'Imana mwagisenga mihigo ishama muri zo rushikamano ndongo ziri indenzi muri zo Abandi bateguma goma wakumvishije uko niko mbishaka rero. Niko mbishaka kugira ngo ubukwe bwanjye bugende neza. Umva navuze amazina y'inka abantu bose barangabira. Twagiye harya kurikiraho iki, hakurikiraho imisango. Ku misango y'ubukosi nabaye umusaza mukuru bari gusaba umukobwa. Murabizi rero ngiye papa Rusaro ningiye uhagarariye umuryango wa Ndyamanzindutse. Uzampagarara se nzaba napfuye nzaba mpari. Oya wowe wicaye iruhande rwanjye banza wumva ariko wowe wicaye iruhande rwanjye nka se w'umukobwa. Wowe ntago uri mu kuvuga urabyumva kuko niyo bagiye kwambika umusaza mukuru ingofero se w'umukobwa ni wowe bayambika. Ninjye bazayambika. Ntabwo ari jewe neya nkuni bakayiguha. Ngaho ntabwo ari jewe. Murabona rero muranzi neza muri uyu mudugudu. Ninjye uhagarariye umuryango wa Ndyamanzindutse umukobwa wacu rwose. Hano dufite abakobwa benshi ngira ngo murabizi dufite benshi ariko bagira amazina atandukanye. Ni ba Mutuma inka, ni ba Mukobwa Jana. Yvonne urabona yakobwa 100,000. Umva mubwire Yvonne yararwaye ndavuza nibyo amaze kurya kuva aho hageze hanga 100,000 birarenga. Urumva utabugiye kumfa byo. Ntabwo nakubwiye amafaranga 100,000. Sibwo bwa mbere ugiye gushingiza umukobwa. Nge rero umenyereye iyo misango reka mbikubwire. 100,000 ntago ari 100,000 by'amafaranga. Ubu se bagukoye nk'ijana we wabana n'uruguruza ikiramo. Nk'ijana nyine. Hako mwagiye mu abanyarwanda bavuze inka. Baba bavuze inka. Okay, ahubwo gira 200. Mukobwa 200. Oya mu kinyarwanda tuvuga ngo ni ba Mukobwa Jana ariko bwishobora no gufata inkoni ukajugutira. Ukarenza za zindi. Ufite wowe imbaraga za jugutira kurenza inka 100. Ekiraho nabyumva. Naye musese bwo urabishaka. Musinabi ni bisanzwe. Ibyo ni bisanzwe. Ahubwo urabona ko nayo impana kugura n'agakoti nanjye hari ruguru mu gasantere kureba Kazungu. Kazungu kuri boteke. Ahubwo uvuga ngo ugiye kureba umukwe. Oya Kazungu n'ugiye kundongorera umwana. Umva ushingiye umugabo. Ni Kazungu uri. Kazungu ni umugabo. Niyo mpamvu aka gakoti nyine ningahanaguye ariko ngiye. Ahubwo uvuze amakote ndibuka pe. Uyu kote rinkwiriye neza ko byo nzaryambara nkanigiriza nkumva ko rwose nanjye ndi umugabo mu ni nkiriye. Ariko Ndyamanzindutse. Ubu nawe koko mva nkubwire. Nturi umutayeri cyane. Wajya ukaryidodereza. Nakuze uko ari byo. Nkaridoda nkaripima neza nkarishyira ku size model shaka ku buryo nzaza n'icyo kuvuga. Wowe udoze byaba bibi. Urabona nkaha ngaha hano inyuma urabona nk'ukuntu usiga ufite ibice hano. Ntabwo byaba bibi. Ahubwo reka nkubwire. Uzabwire wa mugore wawe ari kudodera. Yari kudodera neza uriya mugore ndamuzi ni umuca azi kudoda pe. Umva papa Rosa. Ziba gato. Ngenzibe. Hasoni. Umuntu w'umugabo n'undi. Oya reka nkubaze kandi usubize. Ni gute umugore waruzi ntabwo arazi kudoda naho bashira urushinge ntahazi. Umugore wanjye wamubwiwe nande? Kamaze nkubona. Nge nawe ntabwo twiganye. Oya kwiga. Twakuranye. Ndashaka kumenya wamenye umugore. Ntitwatubanye utwone nge nawe. Ibyo ngo biza. Hano wamenye umugore. We. Reka kumenya hano wamenye umugore. Iri kote rireke kuko ntabwo uragura ikote ngiringi. Hanagura. Hanaguze ishinga. Wowe Hasoni ubwo utangiye biganiro. Ntabwo nagutwangura igicucu ariko nkubwire. Ubinutse nyine nahita nanaguhondagura. Nta mugabo nabonye muri mudugudu nk'igicucu ntabwo mbigututse. Ariko reka nkubwire. Oya. Umva nkubwire. Urumva? Nge nawe ntabwo twavukanye muri mudugudu. Ntabwo twatubanye utwondo. Ntabwo twakuranye. Utakuzi hano imbere, akuzi inyuma. Umva, usibye nanjye ureba. Nutabona. Arabizi. Uriya mugore aragukunda. Urabyumva? Urabizi ko nkunda. Uriya mugore azagukundwa akaza. Urumva? Azajya kugura utugambo twiza harimo twaje teme.
ubwo ugiye kumugira inama ngo azantemere mu buriri. Iya makuru tumeze neza. Rero twebwe turi abanyamakuru dukorera ikinyamakuru cyitwa Fine Media TV. Twe twabasuye muri uyu mudugudu wanyu nyine hari amakuru twe dushaka. Aha tubayeho neza nta kibazo dufite. Turarya ibisheke dore amasakara neza hara ntubibona. Reka dufate microphone mwe mwaduha amakuru kandi turabashimiye. Mukorera iki kinyamakuru? Dukorera ikinyamakuru cyitwa Fine Media TV. Niko se madara bashaka iki muri urugo? Hey. Uvuze ngo ndakubajije ushaka iki muri urugo? Nizere ko ayo magambo atari je washinga hejuru ubwira. Harundi uhetse se? We. Ni wewe mbaza ushaka iki muri urugo? Mushobora kunshinguka hejuru mukajya gushaka handi mushinga. Umva rero mbabwiza ukuri. Mwanyubaha mutanyubaha tugomba kubana ku kibi n'icyiza. Ariko madame zikusuzugura burya. Iyi nzu se warayubatse? Urabona udutsirigura wicaye. Ndetse wabaye kare. Nayi hari. Ngaho ne. Kusha. Kumuna muhagaze nk'ibiti by'amapapayi byahunduye. Ngo iki? Sheri. Ubaye iki se kandi? Bigenze bite se kandi? Amuseko ngize impanuka hatunguka ntago bari banyishe. Bazongo mu imyenda y'umukara. Naga nikishije igitambaro yarangiza muvandimwe akaza no kumufasha. Nimba hari n'umuntu watinyutse akabanga urusha ashaka kuri umukubita cyangwa akaba yatungukije igitutsi mu kanwa akamutuka, sha umva mugomba kumwubaha nka nyoko. Uyu ni nyoko, murabyumva neza? Dore ko bikanurisha hasa mukankubitira umugore sha uko mwibona sheri yangana nta bazongera sha. So kwanza none hanga ndavuze ngo mwese mu gikari vuba. Ariko we kira shaka twiga. Kuki? Barakukubise cyangwa baragututse? Nabicumba n'abamanika. Barabikoze ariko nukuri ahubwo iki gitambaro ngiye guhindura uburyo nzajya nifunga kuko ari cyo banigisha. Ubundi se we ko nagushatse nkakubura ubundi wari wagiye koko. Uzanumva yepfiriye ngushakira. Ariko ngewe rwose nari mari. Wamamagaraga ndi muri wese kandi ntabwo nari kukwitaba. Burya bwose. Wanaganiraga n'abakobwa bawe mari. None ngiye kukwereka ko ndi umugabo mu rugo. Reka nze mbashyira ku murongo. Nze ngo kubitira abana noneho ku buryo bahita babyumva. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Fine Media TV. Aha turi mu mudugudu wa Rwintura akagari ka Kanjenje. Tukaba twaje kureba uburyo abaturage baho babayeho. Turabasuhuje nanone muri aho. Muraho neza. Amakuru ni meza nta kibazo dufite. Urashima Imana? Neza ndashima Gitare. Twaje kubasura nyine twifuza kumenya uburyo abana binaha babayeho namwe abaturage. Ahangaha rero tubayeho neza pe. Reba butike yangira fuha hariya. Reba amasaka hano nahareze. Nta kibazo na kimwe dufite ahangaha. Tubayeho neza turanya turanywa turanyara. Mumeze neza twabibonye. Turanarya. Neza ibintu byose bigenda neza. Kimwe cyo dufite hano muri quartier. Ndabivuga byose nanjye ndabivuga. Oya bivuge. Hano muri quartier hari abana bafite ikibazo cy'ubugwingire baragwingiye. Hari turutse ku babyeyi babo. Twabibonye ahubwo twibazaga ikibitera kandi ikibitera rega nacyo nakikubwira. Nukuvuga ngo usanga nk'umwana ari w'imyaka 12. Mumukuru ikijerekani cya litiro 20 ngaho ibaza ibyo bintu nawe abanyamakuru. Nose biterwa n'iki? N'ababyeyi babinyere ni za Satani. Oya kazungu bivuge neza. Reba ubundi kwa Ndyamantsindo. Nta numwe wigeze ujya ku ishuri. Nta abana bangahe. Nta numwe wiga. Ariko kurere bakaragasuzuguye. Gisi nabyihangana nge ndaza gushaka ikintu nkora. Umva
Mwihorere kariya ntaguhambira. Oya, we ntabwo byaze gushira igihe ntabwo nabyangarira. Nta soni. Mwaryamye hafi. Ereka nta soni reba ukuntu bakano. Nta soni. Nta soni mugatinyuka mukakubita nyoko mukamunigisha igitambaro gufite ngo mumfakaze. Murumva mwishimye ubwo bwo. Ako papa, urabona ukuntu tungana gutya. Utwa gusuzugura bikakurenga. Icyo mutakoze niki? None mwarubiye murashaka. Yo wisuzuguza rege. Sura urajya kuzana umugore nkuru uraranze ukamuturajyaho n'ukuntu tungana. Ako ubundi wamumbwiriye. Reka ngo twamunize. Hari igihe tuzamuriga ukabibona. Niyo mpamvu mwashikoye mukakora ibyo. Okay, sawa. Ntureba none aha ngaha kano kanya ndavuze mu buzinga twanyu mukurikire nyoko. Mukurikire nyoko. Ariko papa none wowe winsetsa ngo dukurikire mama. Mama hari yagiye kwa se natwe aha turi kwa data. Ndakeka wasobanukiwe. Mushatse kuvuga ngo mugiye kwigirira amahembe mushingaraze. Okay. Amahembe? Umva. Akangaka sha wowe nzasha kandi wowe. Papa niba utiyubashye se niba uzakuba. Wigize vuba ibura ariko uzakuvubura uzabibona. Ese mwego mumugiriye inama kuki mutamuganiza ngo mu byamaze yakwica ni satani n'ingegera hano hantu igiceri. Ubwo mugabo ko atari amatafari ubona hari ayakoreza abana be akayajyana hehe kwashize urungu yo ruguru. Umugabo yarabahamuye cyane. Nimbwa ntabwo twamwe ko tubigira we nubwo jenda ari hano nawe nabibabwire. Naze ngwino kwihisha dore nguyu hano. Ukari kwihisha se ngwino duha amakuru. Ngo papa nyimenera umutwe se. Kuko umutinya cyane kandi ari byiza. Nibyo byagukira. Yaratunaniye ndyama nzimbutse. Ntawe uvuga muri uyu mudugudu yatubereye akaraka. Yaratunaniye dukubitaga nukuri nge. Uwo mugabo ko akaze. Nta musore watereta abakobwa be ni ikibazo. Nubwo nagira ku muryango wiwe nge yamwubita mvunaguza nawe afite ibibazo. Ariko se nkaho ubwo ngubwo wajyaga muri biriya biganiro kandi uzi gahunda dufitanye. Sinzi ko nazo bari batuse bamuzaniye. Irashyushya umva. Muri uyu mudugudu wa Kanjenje ikiganiro cyose indirimbo zihari. Umuku wanjye Kazungu. Wamugene mumaye. Njyama nzindutse yabyemeye. Mama shenge. Baba we. Mama shenge. Kabaho we. Nari narasenze. Nageze akanyarira. Amavi yabaye nk'ay'intama. Senye uriya mukobwa rero ndari banira uwite tarugera neza. Ariko suburetse. Urumva nkubwira ibi. Cyacemo. Umva kandi karimbo uzamuririmbira. Uzagira kuwe bitekerezo byanjye bihora none izo ndirimbo zose uzazimba kuriya munsi. Umva se nkubwira ikindi. Uriya mugore ni igitangaza. Noneho rero kurure se kurangaye. Umva tukubwira se ntugace ku bantu b'abasore duhagaze hano. Biteze. Ko nkurigira hino ariko nago turyana. Burya ntago umukobwa agomba gutinya umugabo. Umukobwa n'uw'abagabo ntago ugomba kubatinya. Wamonye se no mujene. Wamonye. Tuchora namuzi. Yarako ni uri umusore rega nta muntu utakoze mino karitsiye. Ikibazo cy'ubwanwa naragwingiye mfite imyaka 20. Ubwanwa bwaziye igihe kitaragera. Yarejero nkurishe se. Ni ukuvuga ngo papa rosa ntukangwa na buno bwanwa bwe. Nge naragwingiye. Aracyari mutoya pe. Imyaka 20. Ushaka nyine y'ijoro. Ntacyo byabitwaye. Ni ibanga rya babiriho. Bya babiri gusa twenyine. Kandi turi batatu. Oya ntago ndi. Yewe ugira ikibazo. Urumva ibyo namubwiraga namwe ngo nituvaye ndakugura n'agasoda. Urumva uri tugende ugira ikibazo. Ndabikora gake yewe ntabwo biri butuma abantu bose. Barabibwirwa n'iki kandi ngewe nawe. Tugenda ko tubikore none ndabikora gake we ntugira ikibazo. Nibanga ryanjye nawe ntugira ikibazo. Ese we waje bya uzi kuntu nari mbukumbuye. Naje ejo bundi. Mana yanjye nahuye na Papa Rusaro mubaza aho mushiki we yagiye ambwira nabira ubwo nari mwubahutse. Abantu bakuru se so bazi ubwo hari ubundi buryo yarashaka ko yimubwiramo. Sha mva ndi kumvana na shonje iwanyu ntabwo mwatetse. Wese ntabwo yatetse. Yo mama yanyereje ngo nze nteka ariko ubunebwe bwanyishe pe. Nyine nta kundi nyine twagenda mu rugo tukareba ko hari icyo turi bubone. Ngo tugende. Angaliaka. We,
Unatoka wapi mwa asubuhi? Nilifanya nini? Ulifanya nini? Wewe, unatoka kwa unakuja kunihangaisha tu kichwa. Mwa asubuhi unatoka wapi? Lakini kazi yako ni kuamka tu unazunguka mwa kalisia yote. Shia. Basi mimi niko mtumishi wa kwenu. Ngoni agwaje kumukozi wanjanga? Sasa. We. Mimi naweza nikakuchamba, nikakupiga tena makofi ya kila rangi. Nani? Asubuhi saa tena ngonani? Wewe. Asubuhi saa tena na usiku. We, nje nuzanesha umutwe. Ngani kaje munzu kaje kuzanira mbuto nkori kicu. Aho tugana. Ngase nikagenda. Kono kigize. Ariko we, ubona warazanye mu mabuno, ukagira ngo warakuze ku buryo ngiye wazanga kunesha umutwe. Ese ko numvise urushwana na mwene wanyu hapfuye iki gutya? Wandeka kare gakobwa kangiza hanga rwose ngiye maze gukarambirwa. Yagenze bite? Isubuye ya mbuto wayishyizeho gane. Imbuto iri uruhande rw'igitanda cye. Umva, reba iyo mbuto iruhande rw'igitanda cyawe, hanyuma ujye mu murima uwikane ndaje ndagusangayo. Kandi ugere vuba. Gahunda tugomba kuyikomeza. Urumva? Tukayinoza neza. Ikindi kandi nyara kujya ku ishuri ujye kuzana ari amanota. Usanga waratsinzwe. Sha cyagiyemo ntacyo nkiguhaye. Ariko usanga waratsinze. Ndagukubira kabiri. Ako se papa, ko maze iminsi ngusaba amakayi, kuki wita kuri rusange ntabwo ndi umwana wawe? Ariko nk'ubwo nkawe urakumbwira wifashe neza, wifashe gutya. Amakayi kuzi ko umwana wanjye mukunda ntayakwimye. Rusaro bari kujya kumushinga kuyakuzanira. Usibye ko yagiye gutera imbuto. Ubwo aho Ariko se urinda kuncihurira umwana. Ntamaze iminsi ariko kubwira ikibazo cy'amakayi. Amakayi 3 niyo yabaye ikibazo muri uru rugo. Wamuguriye amakayi ikibazo kikava mu nzira. Ariko rero ngiye hari amakayi nazanye. Ndaza kuyamuha abayakoresha noneho kumushinga niba muha amakayi azayakoresha mu kindi gihe. Umwana wanjye. Reka umukuru wawe aragukunda nanjye nkagukunda. Ntabwo ndagukura mu bana. Ahubwo reka njye kurebera umukobwa wawe ugize. Nako. Yabagiwe. Yamazindutse arimo arategura ubukwe bw'umukobwa we. Yamanzindutse. Ubukwe kandi sikandi mukabya. Ntabwo muzagira abakobwa benshi cyane ntabwo ndamenya wari. Ahubwo yari yansabye ko abakobwa bajye kwambara umukobwa mugenzi wabo. Bakambara uwo mukobwa mugenzi wabo. Nuwe mukobwa nuwera si nivo namuzi. Agira abakobwa benshi urabizi. Ntabwo ndamenya wari. Gusa yego please. Imenye wari. Ndaza kuza kukubwira. Kamamagare Ndyamanzindutse mubaze iby'ubwo bukwe bwiwe. Shamba kunza harusha. Twaye ndakira mu musore w'amuntu. Tware umugezi umva rusaro umva mwakiri inkuye muzajya muyihanaguza niyo twe dusanzwe tuzihanaguza ndagira ngo umubare no mu ruhanga umumugisha tahe mu rwabo umukobwa wuje umuco ari we Rusaro arwanira ishyaka cyane Bona amashyi mutangana. Ngira ngo ntawafatanya imirimo ibiri. Siga mama. Mama Kazu ihanganira. urambwira wakoye Ihangane mu. urambwira amafaranga mutware umugezi umva Rusaro umva
Rusaro.